Mbanje kugusuhuza kandi nkuhaye ikaze we dutangiranye gahunda yacu yo kwiga Igiswahili, akaba ari isomo rya mbere tugiye guheraho. Niba udukurikiye ukaba utarakanda subscribe, yikande nonaha ujye ubona amasomo yacu uri uwa mbere. Reka dutangire gahunda yacu, isomo rya mbere, kwiga Igiswahili. Mu isomo ryacu rya mbere tugiye kwigira hamwe kuvuga neza Igiswahili. Nk'uko mubibona, Igiswahili kigizwe n'inyuguti 23. Harimo A, harimo B, harimo D, harimo E, harimo F, harimo G, harimo H, harimo I, harimo J, harimo K, harimo R, harimo M, harimo N, harimo O, harimo P, harimo R, harimo S, harimo T, harimo U, harimo V, harimo W, harimo Y ndetse na Z. Iyo tuvuga ururimi urwo arirwo rwose, duteranya izi nyuguti mu buryo bwagenwe bw'urwo rurimi, ubundi tugakora ijambo. Murabizi, ururimi ni amagambo. Iyo twamaze gukora amagambo, uba ushobora noneho kuvuga cyangwa se gukoresha ururimi neza. Iri ni ryo somo rya mbere rero tugiye guheraho, kugira ngo ndakurikira tuzajye tuyakora tuyiga tuzi ibyo dukora. Noneho mu Giswahili izi nyuguti K na X ntizikoreshwa. Izi nazo tugira, nta magambo tuzasanga arimo izi nyuguti. Hakazamo izindi nyuguti 9 ziza zikoreshwa zifatanye, zijyanye. Urugero harimo C, harimo D, harimo G, harimo K, harimo Ng, harimo Ny, harimo Sh, harimo Th. Iyi th tuyivugira mu menyo, th. Harimo na ts. Reka dukomeze. Noneho rero tugiye kurebera hamwe izi nyuguti mu ngero. Aha tugiye guhera ku nyajwi. Inyajwi ya mbere hano tugira ni A. Iyo tuyandika gutya, ni A yandikwa gutya, gusoma tukayisoma A n'ubundi. Reka dufate ijambo noneho iri mu rugero. Hano turavuga ngo baba. Baba bivuga papa. Aha tugiye kwiga ukuntu basoma, ariko tunigiremo iki inyunguramagambo, kuko murabona hari amagambo anasobanuye mu Kinyarwanda. Urugero rw'ijambo ririmo A harimo baba bivuga papa. Noneho tukagira E yandikwa gutya. Iyi E ni inkuru. Urugero nk'ijambo ritangiye interuro ritangizwa na E, tuyandika gutya iyo E. Noneho yaba ari ibisanzwe atari inkuru, ikaba ari iyi E muri kubona ntoya. Gusoma dusoma E n'ubundi. Urugero hano dufite debe. Debe ni idebe. Idebe urugero rizamo amavuta nk'aya litiro 4 ni urugero. Aha dufite I, n'ubundi gusoma ni I. Ijambo ry'urugero hano harimo kiti. Kiti bivuga intebe, sheze. Kiti, intebe. Aha dufitemo O. Ahari O n'ubundi mu Giswahili tuyisoma O. Ngibi hano bari kubitwereka. Urugero ijambo moto n'ubundi ni moto, bivuga umuriro, moto. Aha tukagira U, n'ubundi dusoma U mu Giswahili. Urugero hano dufite kuku. Kuku inkoko, ariko inkokokazi niyo twita kuku. Dukomeze. Aha noneho hari igihe dusanga inyajwi ebyiri zifatanye, inyajwi zifatanye ari ebyiri. Icyo gihe tuzivuga dutinda, turazikurura tugatindamo kugira ngo zumvikanemo ko ari ebyiri. Urugero, hano harimo ijambo namu. Ubundi twagombye kuvuga namu namu, ariko namu bivuga ngo karame. Iyo umuntu aguhamagaye ukavuga uti namu, uba umubwiye ngo karame. Aha tukagira ijambo juu juu, urumva ko turakurura na ya u ya kabiri ikumvikanamo. Juu, hejuru, bivuga juu, hejuru. Aha tukagiramo ijambo kuu kuu, nyamukuru cyangwa se cy'ingenzi. Iyo tuvuze ngo mada kuu, ubwo ni insanganyamatsiko y'ingenzi cyangwa se insanganyamatsiko nyamukuru. Aha dufite ijambo zi. Zi bivuga hasi, ahagana hasi, zi. Aha tukagira ijambo muzee. Muzee bivuga umusaza, muzee, umusaza. Hano dufite ijambo jogoo jogoo, inkoko ariko y'isake niyo twita jogoo. Urumva ko iyi o turayikurura, turayitinza. Jogoo, muzee, zi, ku, ju, namu. Icyo gihe ni cya gihe inyajwi ziba zifatanye ari ebyiri. Dukomeze. Aha dufite noneho izo twita mu Gifaransa semi-voyelle. Ni ukuvuga ngo ni inyajwi ku gice kimwe, ubundi ku kindi gice n'izi nyajwi zikaba inyuguti, niyo twita semi-voyelle. Izo ni wa na ya, ni ebyiri, wa na ya. N'ubundi iyo hari wa dusoma wa, haba hari ya tugasoma ya. Iyi muri kubonamo hano ntabwo ari ja banditsemo, ahubwo ni ya. Aha turavuga ngo wewe, bivuga wowe, ni urugero, wewe, wowe. Aha tukavuga ngo yeye, bivuga ngo we. Wewe bivuga wowe, ariko yeye ikavuga we. Dukomeze. Aha reka noneho turebere hamwe ingombajwi uko zisomwa, ndetse tunarebere hamwe uko ziba ziteye mu ngero mu magambo atandukanye. Ya magambo tuba twiga, tuniga inyunguramagambo, tuyiga no mu Kinyarwanda kugira ngo tuzajye tuyakoresha. Ubwo tugiye kureba ingombajwi, tuvuye ku nyajwi tugiye ubu ngubu ku ngombajwi. Iyo twandika urugero twandika b, tugasoma ba n'ubundi. Urugero baba, murabona ko baba turasoma b, baba bivuga papa. Noneho da n'ubundi dusoma da, ni ibisanzwe. Hano tukavuga dada, dada bivuga mushiki. Dada, mushiki, mushiki w'umuntu, umukobwa muvindimwe niwe dada. Aha fa n'ubundi dusoma fa. Urugero hano dufite mufano. Mufano bivuga urugero, mufano, urugero. Aha ga dusoma ga n'ubundi. Urugero gari, gari bivuga imodoka, gari, imodoka. Noneho ha dusoma ha. Urugero hano dufite habari, habari bivuga amakuru, habari, amakuru. Aha dufite ja, ja dusomamo ja n'ubundi. Urugero hano dufite juu, juu bivuga hejuru. Aha tukagira jibti, jibti n'ubundi bivuga jibti, igihugu cya jibti. Ni ukuvuga ngo aho tuzasanga handitse iyi ja tuzavuga ja n'ubundi niyo tuzasoma, naho tuzasanga hari iyi da n'iyi ja tuzavugamo ja. Ubwo tuvuge juu, aha tuvuge jibti. Aha dufitemo ka, Tuzasoma ka mu Giswahili. Hano turebe urugero mu ijambo kuku. Kuku bivuga inkokokazi. Kuku, inkoko kazi. Noneho hano dufite ra, n'ubundi tuzasomamo ra. Noneho urugero, ukabwira umuntu ngo lala. Lala bivuga ryama, kurara. Kurara ni ukuryama. Iyo umubwiye ngo lala, umubwiye ngo ryama. Dukomeze. Aha dufitemo ma, n'ubundi dusoma ma. Urugero mama. Mama bivuga mama. Hano tukagiramo na, n'ubundi dusomamo na. Hano urugero ruravuga ngo na. Iyo tuvuze na mu Kinyarwanda ni ukuvuga ngo na. Iyo mvuze ngo mimi na wewe, njyewe nawe, mimi na wewe, iyo na iri kunga mimi wewe niyo twita na. Noneho dufitemo pa. Pa dusoma pa. Urugero papa. Papa ni papa. Aha dufitemo ra, ya ra ngufi nayo dusomamo ra. Urugero rangi. Rangi bivuga ibara. Rangi, ibara. Rangi, ibara. Aha dufitemo sa, n'ubundi dusoma sa. Urugero saa. Saa bivuga isaha. Urabona ko za a zabaye ebyiri, turi kuzikurura, turi gutindamo. Saa, isaha. Hano dufite ta. Ta, urugero ta, ta, itara. Iyo twita ta, itara. Aha dufitemo va, n'ubundi dusomamo va. Urugero mu ijambo kuva. Kuva ni ukwambara. Kuva, kuva vizuri, kwambara neza. Kuva, kwambara. Urabona ko harimo va. Aha dufitemo za, n'ubundi dusoma za. Hano dufite urugero zuri. Zuri bivuga iza. Iyo tuvuze ngo mutu muzuri, iyi iza ni nk'igice kidahinduka gihoraho. Noneho hano imbere ushyiraho bitewe n'ikintu uri kuvuga. Niba turi kuvuga ngo mutu muzuri, umuntu mwiza, urumva ko arasoza iza. Twavuga kitu kizuri, tukaba tuvuze ngo ikintu cyiza. Tukavuga tabia nzuri, ingeso cyangwa se imico myiza. Urumva ko hasoza iza, hano imbere tugashyiraho bitewe n'icyo turi kuvuga. Zuri bivuga iza, cyiza, mwiza, ibintu nk'ibyo. Dukomeze. Aha dufite noneho hano dufite za nyuguti 9 zifatanye, zigenda zifatanye. Dufitemo ca. Iyo tuvuze chai, aha dusoma chai. Chai bivuga icyayi, chai. Noneho aha tukagira dha. Hano tuvuga dhambi. Urugero dhambi cyangwa se dhahabu. Hano dufite dhahabu. Dhahabu bivuga zahabu. Dhahabu. Dha, dha, dha. Wumva ari nka da ariko ivugiye hehe? Ivugiye ahantu ku buryo iba dha, dha, dhahabu. Aha tukagiramo gari. Gari bivuga gihenze, gari gihenze. Hano tukagiramo ka, tukavuga subarikeri. Subarikeri bivuga mwaramutse. Iyo nkubwiye ngo subarikeri mba nkubwiye ngo mwaramutse. Aha tukagira nga. Nga n'ubundi dusoma ni nga. Ngombe. Ngombe bivuga inka. Ngombe, inka. Aha dufitemo nya, dusoma n'ubundi nya. Aha urugero tuba nyota. Nyota bivuga inyenyeri. Nyota, inyenyeri. Aha dufitemo sha. Urugero mu ijambo dufitemo shule. Shule bivuga ishuri. Shule, ishuri. Aha dufite tha. Tha ya yindi ivugira hehe? Mu menyo. Tukavuga thelathini. Thelathini, 30. Thelathini, 30. Umubare 30 ni thelathini. Dukomeze. Noneho aha hari amagambo atangirwa n'iyi mu ariko idafite inyajwi, igahita ikurikirana n'izindi nyuguti. Mu iyo tuyisomamo mu n'ubundi rero mu Giswahili. Urugero, nitubona mu ihise ifatana na ca, tuzavuga, ntabwo tuzavuga machezo cyangwa se ibindi, ahubwo tuzavuga muchezo. Muchezo. Noneho mu nibifatanye na fa tuvuge mufano. Muchezo ni umukino, mufano twabibonye ni urugero. Aya magambo mujye muyafata mu mutwe kuko niyo dukenera iyo tuvuga. Aha dufite mugeni. Mugeni umushyitsi, niyo twita mugeni. Noneho twagera hano tukagira muji. Muji ni umujyi. Muji umujyi, town umujyi, ville, muji. Aha tukagiramo ijambo muke. Muke ni umugore. Muke umugore. Aha dufite mulango. Mulango umuryango. Mulango umuryango. Aha dufite ijambo mumeya. Mumeya igihingwa, nicyo twita mumeya, igihingwa. Aha dufite munara. Munara ni umunara. Munara umunara. Aha tukagira mupira. Mupira bivuga umupira. Mupira umupira. Dukomeze. Aha dufite musafiri. Musafiri ni umugenzi. Musafiri umugenzi, wa muntu ukora uruzinduko akajya ahantu runaka ajyanywe n'impamvu runaka. Ashobora kuba ari ugusura abantu, ari ugusura ibidukikije, ibintu byinshi. Musafiri umugenzi. Aha dufite mushahara. Mushahara ni umushahara. Mushahara umushahara. Aha tukagira mtoto. Mtoto bivuga umwana. Mtoto. Aha dufite muvuvi. Muvuvi umurobyi. Umurobyi niwe twita muvuvi, umurobyi. Aha dufite muzungu. Muzungu ni umuzungu. Muzungu umuzungu. Dukomeze. Aha naho dufite umwitozo. Umwitozo uragira uti soma cyane amagambo akurikira. Tumaze kwiga ukuntu dusoma, ukuntu dukora amagambo mu Giswahili. Noneho wowe ugiye gusoma aya magambo cyane, witonze rwose uyasome cyane. Reka nkuhe urugero. Aha baranditse ngo ka, ka, ta, sa, ja, nja. Ubwo nawe urakomeza usome n'ibindi byose ukurikije uko twabyize. Aha ni umwitozo wa mbere. Aha hari undi mwitozo n'ubundi wo gusoma wewe, wiki, dawa. Urakomeza usome n'andi magambo yose uko twabyize. Kandi aya magambo yose ujye uyasoma uyarangize. Urajya kuyarangiza n'ubundi wagize gute? Wamenye gusoma, byaje wabimenyereye. Dukomeze. Aha dufitemo andi magambo chui, cheo. Ya magambo noneho arimo na hamwe haba hari inyuguti zifatanye. Ni ukuvuga ngo uyu mwitozo urimo ibintu byose twize. Nubisoma neza byose urajya ubisangamo. Nuramuka uhuye n'ikibazo unyandikire muri komenti umbwire ijambo ryakunaniye kurisoma. Murakoze nshuti zanjye, mbifurije gukomeza gukurikira amasomo yanjye. Ubu dutangiye isomo ry'Igiswahili, nzajya nyatwara ku murongo neza, kandi nujya ugirirwa ubuntu ukabonera isomo ugiye urikurikira paka rirangiye. Ubwo rero nk'uko natangiye mbibutsa, niba mutaradukandira subscribe muyikande nonaha. Kandi mugerageze musharinge, musangize cyangwa se mukwirakwize amasomo yacu ku bandi, kugira ngo nabo bamenye ko hari channel nziza mu Rwanda ishobora kukwigisha ururimi mu gihe gito kandi neza. Nta yindi, ni Kwiga Indimi TV Rwanda. Kwiga Indimi mu ijambo rimwe, ukongeraho TV Rwanda. Murakoze.